Nigeze kumva ko Kiyovu yari ikipe ikomeye, njya mbyumva ko yigeze gukomera, simbizi niba igikomeye, muraza kumbwira. Ngo Kiyovu ngo ukina na Etincelles, numva nkajya numva nkumva ari ikipe ngira ngo ari ikomeye, ngo igikombe niba ari icya burundu, ngo bakoresha n'udupira, sinzi niba nari baratwambaye, je ne sais pas, ariko numva bavuga ko ari ikipe yari ikomeye. Sibyo, uriya ni umuntu aje ni nyamwuza avuba mu mupira, ntazi iby'umupira, ariko ndamubabarira, ni inshuti yanjye. Iyo umuntu atazi iby'umupira, ibyo avuga byose urabyemera. Ariko njye nta gikombe na kimwe nzi Kiyovu yigeze itwara ndeba n'amaso. Kipe ifite amateka hano mu Rwanda, nk'uko nawe abyivugira ngo tuvuga amateka. Birumvikana rero, iyo umuntu agiye mu gihugu akenera umuturage w'aho ngaho uri bumwereke aho toilette iri, aho douche iri. Kiyovu Sport rero navuga ko kuri uyu mukino tugiye kwereka Gasogi ngo ushaka kwituma acaha, ushaka kwiyuhagira acangaha. Najyaga numva ngo Kiyovu igira abafana, ariko ntabo nzi. Hari abo nigeze kubona bake bari mu kurira igihe yamanukaga. Kiyovu ifite abafana benshi, ngira ngo mwarabibonye. Gasogi se yarya ngo ifite abafana? Niko ntiwumva ko n'abandi bakubwira ko ari banderole mugendana? Undi mufana bafite ni uwitwaye Medi, ariko namaze iminsi atavuga, amenya yarabiretse. Ubundi KNC ntiyakabaye yarabaye perezida w'ikipe, ahubwo KNC yari kuba intore, kuko mu ntore njya mbona hari abantu bafite inshingano yo kuvuza induru gusa kandi bikaryoshya injyana yabo. Twatumije ambulance ze ebyiri, isanzwe y'umukino nk'uko bigenwa n'amategeko, n'indi yo gutwara Theodore, kuko ntabwo mbona Theodore arangiza match, ntabwo ashobora kuyirangiza, kuko ibintu bizamubaho ni isanganya rikomeye cyane, ni nightmare, ni ijoro ribi. Buriya ubwo wabivuze ntarakina n'umupira, ngira ngo ese yazaje mbere y'umupira tugatera penaliti gusa. Uwo nguwo witwa wa Gasogi azaze agerageze mbere ya match dutere penaliti, nawuhamye, nahamye umupira, nahamya n'ishoti na rimwe azabibye. Mbere yo gusaba ambulance azabanza zidutere penaliti. Kwanza ubu ngubu dukina na Kiyovu nk'ikipe ya deuxième division. Reka ndeke kubahisha, kuko ntabwo tuzi uburyo yavuye muri deuxième division iza muri twebwe. Twatwaye igikombe, turi champion ba deuxième division. Umuyobozi wa Gasogi KNC ndamukunda cyane. Buriya KNC ngewe mugereranya, hari imbeba imwe muri Congo, abantu bazi umuti wa Viagra, ni umuti utera imbaraga abagabo. Hari imbeba rero yo muri Congo hano igomba yigeze kunywa Viagra, irangije ihagarara hejuru y'umwobo iravuga ngo nyiraho zirenze itera inda. Nyiraho ya mbere yaje yahise imira ya mbeba. Kiyovu nayo numvise ko ari ikipe y'amateka, kuko ntiwamenya, abafana babo bashobora kwijajara bakaza, bashobora kwijajara bakaza, kuko narababonye cya gihe, keretse ko mfite n'ikibazo, sinzi neza niba ari abafana ba Kiyovu cyangwa n'indi kipe yari yavutse yitwa Kivuyo. Uretse ko numvishe hirya no hino ngira ngo iyo Gasogi irimo kubyina mbere y'umuziki, ariko nagira ngo mbabwire ko ari Gasogi ari n'umuyobozi wayo bavuze bataramera amenyo. Ubundi iyo umuntu avuze ataramera amenyo, ubundi ni amahano. Kuko nabonye abafana bambaye imyenda yanditseho Kivuyo, niba ari Kivayo, Kivoyo. Abo bafana niba ari aba Kiyovu, niba ari aba Kivayo, simbazi. Nakubwira ngo tubona imeze nk'ingunguru irimo ubusa. Ingunguru irimo ubusa, iyo uyishyize ku musozi, buri gihe irasakuza cyane, ku buryo abaturage bari munsi aho ngaho bashobora guhunga bagira ngo hari icyabaye. Turabategereje cyane, tegereza yuko tuzabafata ku gakanu, tubakoremo imboga, tubarishe vitafuniyo. Imeze neza, sindanayibona njye uko ikina, kuko ni nyamuza vuba nyine, n'umwana utaramera amenyo, ariko bambwiye ko ikina neza. Ubwo azaze dukine umupira. Burya rero umupira bawurebera mu kibuga, ntabwo wawureba mu magambo no ku maradiyo. Umukino dufite na Gasogi nakubwira yuko ni umwe mu mikino yoroshye dusigaranye.